ndabasohoje mwese inshuti z'u Rwanda Imana yo mu ijuru ibahereza umugisha. Nifuje rero kubabwira nti Mwuka Wera, Imana Data ndetse na Yesu Kristo abane namwe. Muri ibi bihe mfite ishimwe mutima wanjye vuga uburyo Yesu agira neza kandi akuriye amashimwe. Gusa ndakunda Yesu cyane kandi nkunda kuzamukorera kubw'imbaraga ze, kuko k'ubushobozi bwanjye ntabwo no kumfuza ntabwo nabishobora, no kubw'imbaraga za Yesu birashoboka. Cyane Imana ibahereza umugisha, mugire ibihe byiza. Asante sana.